Bakunzi banjye, reka twikomereze agafilime kacu. Iki ni igice cya gatanu kandi ni nayo finale. Twasize mabuja bamuziritse hehe, bari batangiye kumupfuka umunwa. Disi baramutunguye baramusinziriza. Dore aho yakangukiye, mama we! Disi dore ahantu yakangukiye mabuja, ni ahantu atazi nawe. Disi barakwereka aryamye munsi ya bya bisambo by'ibodyguard by'ibisambo hehe. Disi ahantu mabuja bamushyize baracanye, wagira ngo ni ahantu hameze nk'ikuzimu, hari umwotsi uri gucuma. Mabuja bamuziritse, mama we! Disi gusa nguko umugabo arabibwirwa n'icyo akwereka. Disi cya kigabo cy'ikibodyguard kiri kumutuka ati: "Wowe tugiye kukwica nonaha, tugiye kukwica nonaha." Ati: "Wowe watumye waduteje boss wawe, waduteje umugabo wawe, ngo bodyguard ngo ninjye wakwishe." Yo irari mu rugo nyine hanze, yo haje kamucuma k'agakobwa ati: "Byatunganye." Yo disi uno mukobwa, uno mu bodyguard, disi uno muntu w'umucuma w'umukobwa yamuzaniye agatabo karimo abantu, amashusho yabo, ni amashusho ya kera. Mama we! Disi uno musore disi yarishimye mo gakeya, si twari dusanzwe tubona aseka, igihe cyose yakundaga guhora arakaye. Disi igitabo bamuzaniye kirimo amateka y'umugore we. Yo disi uyu musore yatangiye kumenya byinshi ku mugore we. Yo disi ya bodyguard watangiye kuvuga ati: "Bya bisore, bya bisambo," ati: "Nabiziritse." Yo disi mwibutsa ko wakora subscribe, ugafungura inzogera, niba hari ibice by'iyi filime warebye nabyo wagenda ukabireba. Disi iyi filime yari nziza, nanjye yamusobanukundaga cyane. Ndizera ko namwe wakanda subscribe. Ndetse arakwereka bodyguard yaragiye byose arabihondagura. Ya tugaruke hakuno, ino wa musore yiyicariye mu nzu, arimo arareba cya gisore cy'ikibodyguard cyamupfukamiye, kirimo kiramusaba imbabazi. Hano boss ubundi aravuga rikijyana, n'ubundi umuhungiye hano ntabwo wamuhungira hano ngo ugere hirya, kuko naho urasanga ari we uhakoresha, nubwo atari we urimo ariko niwe uhakoresha. Yo disi niwe mugambanyi mukuru, uyu ni wa wundi wari wahamagaye mabuja ngo aze amubwire. Disi mu kumuhamagara uyu nguyu ahita amuteza ibisambo, none yafashwe, atangiye guhatwa ibibazo, ari kubazwa ibibazo byinshi, arimo aranakubitwa cyane. Yo disi nawe ahantu mabuja ahantu bamufungiye ntabwo yari ahazi, ariko uyu nawe ahantu bamuzanye kuzahekura bizamugora hehe. Disi mama, uyu nguyu niwe mugambanyi uragambaniye mabuja w'uyu muboss. Yo disi cyatangiye kugira ubwoba cyane bwinshi, avuga ati: "Mbabarire." Ni umuboss disi twabonye amwenyura rimwe gusa. Banza muri filime yose twagiye tureba, ibice byose nagiye mba ari aha honyine yamwenyuyemo gusa honyine. Disi uno muboss ntagaseka. Disi cya kigabanya batangiye kugikubitagura, batangira kumuha ikinyabupfura, baramuhondagura. Boss aravuga ati: "Mukubita akanyafu ntazongere. Umugore wanjye aho namukuye ndahazi, simo nshaka kumuteza agahinda, mba nshaka ko kuri we nanjye tumenye turi kumwe yajya bimuberera ibyishimo gusa. Ntabwo nshaka ko umugore wanjye yazajya ababaraho na rimwe mu mateka ye. Ndizera ko igihe cyo kubabara cyarangiye." Disi barakwereka wa musore yateye inda mabuja. Yo disi yamuteye inda, none baje hano muri salo hehe, bamaranye igihe kinini, none disi yamuteye inda, baje hano muri salo. Uyu boss n'umumabuja bose baje kubiganiraho cyane. Mwibutsa ko filime iri mu nzira irangira, ndi mu nzira nyisoza. Iyo disi batangiye kwishimirana n'umumama, disi dusoje filime atwite. Mama we! Disi agiye kubyara umwana. Disi uno muboss aramwishimiye cyane, ati: "Yo umwana uzabyara tuzamwita nde?" Bari kumushakira akazina keza. Yo disi. Barakwereka abangaba urukundo rwabo rwo narababwiye ngo filime igitangira, aba nibo bubaka urugo rugashimwa, rukamara igihe kinini. Narabibabwiye yo disi. None urugo rwabo dore noneho bagiye no kunguka umuryango munini, dore ko batangiye no kubyara. Dore yamuteye inda, irabura igihe gitoya ngo abyare. Yo disi, batangiye kwishimira umwana. Umubasi aramubwiye ati: "Ngiye kunguka umuryango." Ati: "Njye umuntu kuri njye agiye kumvaho, dore mama noneho agiye kubona umwuzukuru." Ati: "Gira hino mfate kutwo tunwa twawe, kutwo tumbombo twawe." Disi ngo ni mama bari kunyunguta, simbizi, niko njya numva. Yo disi, batangiye kunyungutana bombo. Bibutse neza filime nuko irangiye. Ndabakunda cyane njye mwabanye muri iyi filime kuva ku gice cya mbere kugera kuri cya gatanu. Yari Pascal wayibagezagaho. Yo, ndabakunda cyane. Dusubire ku yindi filime ndi kubategurira, nayo iraryoshye cyane. Ubundi mbatemo show. Mwakoze subscribe, ntabwo nakwifuza ko mwakwicuza impamvu mwayikoze, ahubwo mukwiye kubyishimira.